ugize neza kuboneka mu isengesho ry'umunsi, isengesho ry'ubuhanuzi. Uyu munsi duhawe ubutumwa n'Umwuka Wera buvuga ngo Uwiteka agusubirishije ukuboko kwe kw'iburyo. Niryo sengesho tugiye gusengeramo uyu mwanya, isengesho rya gihanuzi. Turasoma ijambo ry'Imana muri Zaburi ya 20 umurongo wa 7. Ijambo ravuga ngo none menye yuko Uwiteka akiza uwo yasize, azamusubirisha ari mu ijuru rye ryera, azamusubirisha imbaraga zikiza z'ukuboko kwe kw'iburyo. Amen. Njye kubwira ngo Imana igusubirishije imbaraga z'ukuboko kw'iburyo. Ukuboko kw'iburyo rero gusobanura gukora, ukuboko kw'iburyo ni ugusobanura imbaraga. Igihe cyo gukora ku Uwiteka kirageze, kandi aje gukora mu mbaraga. Igihe cyo gukora kw'imbaraga z'Imana mu buzima bwawe ni iki ngiki? Rangurura uvuge ngo haleluya, haleluya. Uyu munsi ndasenze kugira ngo iki kiganza kikubonekeho. Kino kiganza cyaremye Adamu. Reka Imana ikuremere ibintu ibyo ari byo byose wari warabuze. Ikiganza cyaremye Eva. Reka iki kiganza kikuremere ikintu cy'agaciro mu buzima bwawe. Biravuga ngo iby'amaso atigeze kubona, ibyo amatwi atigeze kumva, Uwiteka biteguriye abamwubaha. Ndagusengera muri uyu mwanya, nkabona hari ikintu Imana iremye, nkabona hari intsinzi y'Uwiteka, hari imbaraga ziremye, ibitarigeze kuboneka, ibitarigeze kubaho, biraboneka mu izina rya Yesu. Nehemiya yaragiye yubaka Yerusalemu ngo kubw'ikiganza cyiza cy'Uwiteka cyari ku buzima bwe. Ndagusengeye ngo Imana ikubake kandi ikubakire ibyasenyutse. Imana iguhe ubundi bubasha budasanzwe nk'uko Sanibarati na Tobiya na Geshemu batananije Nehemiya kubaka kandi baramurwanyaga. Niko ibyakurwanyaga ngo tubaka ibintu ngo bibeho, ngo bikomere, Uwiteka abyambuye. Delance for any delance. Uwiteka abyambuye imbaraga muri uyu mwanya. Numvise amavuta, numvise imbaraga zibyambura ubushobozi. Iki kiganza cyakoze kuri Petero ubwo yarateye intambwe ya gatatu arokeye mu mazi, kimuvana mu mazi. Kino kiganza kikuvanye mu makuba, kikuvanye mu byago, kikuvanye mu biguca intege. Wumvaga ubuze direction, wumvaga ubuze ibyiringiro. Kino gitondo cyo kuri uyu wa kabiri ku itariki 12, haleluya, 2024, ndimo ndumva gutabarwa kuvuye ahera h'Uwiteka. Haleluya. Petero amazi yari kumuhitana, Petero inyanja yari gupfiramo, ariko ikiganza ngo kimuvana muri ya mazi kirangije kimuha ububasha bwo kugenda hejuru y'inyanja. Akira ubwo bubasha mu izina rya Yesu. Iki kiganza Yesu yarakizamuye acyaha umuraba, umuraba wari ugiye guhitana abigishwa. Beliance dogia amenimas. Ikiganza kirazamuwe. Ibi ngibi byumve mu mbaraga, ibi byumve mu kwizera. Ikiganza ndakibonye kizamurwa, umuyaga, imiraba, umuyaga wari uzimuzana amazi mu bwato bwabo.
umuyaga wazanaga ibibazo hagati muri bo. Uyu muyaga wari ugiye kuzana ibibazo, mbonye ikiganza gihagarika uyu muyaga. Nyemerera utere haleluya, nyemerera usenge cyane mu mbaraga, wirambirwa gusenga. Ikiganza kirakora imirimo n'ibitangaza mu izina rya Yesu. Iki kiganza cyakoze ku mubembe muri Matayo 8. Ngo Yesu amukoraho aravuga ngo ndabishaka kira. Uwo mwanya ibibembe biva ku mubiri we. Reka ikiganza lotalasika, ikibembe cyose icyo baguhumanyishije cyose, ibitero by'abarozi, ibitero by'abapfumu, buri kintu cyose cyahumanyaga ubuzima bwawe, Uwiteka mbonya kivanaho. Haleluya, mbonya cyambura imbaraga, mbonya cyambura ubushobozi. Ndasengeye ibyifuzo by'abantu baduhaye umunsi w'ejo muri comments. Dusengeye uyu nguyu ukeneye urubyaro, dusengeye uyu nguyu ukeneye minerivare y'abana, dusengeye uyu nguyu ubukwe buhora bupfa, dusengeye uyu nguyu ufite intambara zitandukanye. Fatana urwaye buri ndwara yose ku mubiri wawe, mbonye Uwiteka yivanaho, mbonye Uwiteka yambura imbaraga. Buri ndwara yose, buri bumuga bwose, kubabara kose, birimo birakurekura. Delance delame lefo, akira gukira. Ndasenze ndimo ndumva ikiganza kigukoraho, ndimo ndumva ikiganza kigusiga amavuta, ndimo ndumva ikiganza kikuvana mu kugerageza. Wakire ha Haleluya, imbaraga z'ikiganza, ikiganza cye cy'imbaraga kiragukijije. Reka mvuge ngo shalom, ugire umunsi mwiza, kandi nushaka kugira ngo wakire undi mugisha, usharinge iyi video, hagira abantu benshi bakurikirana iri sengesho. Ikindi nanone, niba ukeneye kujya muri groupe kugira ngo tujye tubana mu masengesho, ushobora kwandika kuri WhatsApp kuri 0788 53 83 88. Imana y'amahoro ibahe umugisha. Mwari kumwe na Prophet Ndahimana Claude. Bye bye, nawapenda sana.